Ubwoba bw'inyamaswa. Umunsi umwe urukwavu rwari runaniwe, maze rwiryamira munsi y'igiti kinini cy'ipapayi, rurasinzira. Amapapayi y'icyo giti yari yarahishije cyane kubera uburemere, rimwe riza guhanuka ryikubita hasi iruhande rw'urukwavu. Urukwavu rukangukira hejuru rufite ubwoba, rukeka ko nyir'umurima aruvuze amabuye ashaka kurwica. Nuko ruhera ko rwiruka amasigamana rutazi iyo rujya, umutima waruhubutsemo. Inkwavu zene warwo zirurabutswe ziti: "Turashize, nimuze duhunge natwe, naho ubundi biducikiyeho." Ziruka ubwo ubutarura inyuma, ku buryo n'izindi zahuraga zazomaga mu nyuma zitiriwe zisobanuza. Ingeragere ngo zizibone ziti: "Ubwo ziriya nkwavu ziruka kuriya ntabwo ari gusa, ishyamba rigomba kuba rihiye, nimuze duhungane nazo byakomeye." Ingeragere zose zifata inzira ubwo zirukira inkwavu. Za mahuma ziza kwikanga iyo nkubiri, zicwa n'icyunzwe, ubwoba burazitaha, igitima kiradiha. Zituma ibizuru hirya no hino, amatwi zirayabanga, ziti: "Uwo munuko ni uw'umuriro w'ishyamba rihiye, none akacu karashobotse." Zifumyamo n'ibihehe mutayobewe, inzira zirayitora, si ukwiruka zica ibiti n'amabuye. Ntibyatinda imbogo n'amasatura birabukwa agahururu k'umukungugu watumukaga mu nzira y'urwo ruvange rw'inyamaswa. Ubwo niko amabuye yavuzaga ubuhuha muri iyo nkura yose. Mu gihe zikirangaguzwa zigira ngo zibaze ibyabaye, iz'udusore ziba zirahise zigurukira mu bicu ziti: "Ibintu biracitse, ishyamba ryahiye." N'amahirwe tugize ni uko inkwavu n'ingeragere zabimenye kare, ndetse nta gushidikanya dukwiye guhungana nazo. Zizirukira ubwo. Inzovu nazo aho zibyagiye zishya ubwoba ziti: "Ubwo icyunzwe gikomeza kwiyongera, ishyamba ryahiye, umuriro turi hafi, igisigaye ni ugukizwa n'amaguru." Imigoboro zirayirarika, ibitwi zirabyitera, amaguru zibangira ingata. Inyamaswa magana n'amagana, inini n'intoya, zigenda ari uruvunganzoka inyuma y'inkwavu. Induru ziravuga, ibikombe biromongana, imisozi irirangira. Urusaku rurushaho kuba rwinshi, ukaba wagira ngo ni inkuba zirwaniye muri iryo shyamba. Inkwavu uko zafashe iya mbere, zumva induru n'imirindi inyuma yazo, zikarushaho kugira ubwoba. Noneho si ukwiruka, zigasara. Izindi nyamaswa nazo zabona inkwavu zongeramo umurego, dore ko zizirusha kunyaruka, zikarushaho gukuka umutima no kwiheba. Cyakora inkwavu nizo cyane cyane zahaboneye amakuba. Zazirikanaga umuntu wazirukanye azivuza amabuye aho zari ziryamye, ubwoba bugakomeza kuzica. Zakebuka inyuma zikabona ibikoko byose biziriho, noneho umutima ugahaba. Ubwo ariko intare yari yiryamiye mu ndiri yayo, ntacyo yishisha, itaramenya ibyabaye. Sinzi uko yaje kumva urusaku n'imirindi by'inyamaswa, irakanguka, irabyuka, irinanura, isohoka igomagira, iritegereza, ibona inyamaswa zose ziruka nk'izasaze. Iratontoma igira kabiri, iroshya urwa gatatu, inyamaswa zose zibura aho zirigitira, niko guhagararira icyarimwe imbere y'umwami w'ishyamba. Ariko umutima wari wazishizemo rwose, zituragurwa. Iby'umuriro byo ntizari zikibitekereza, kuko umutontomo w'intare wari wazikangaranyije. Intare ihera ku nzovu, yibazanya uburakari bwinshi iti: "Mwa bugoryi mwe, murirukanwa n'iki bene aka kageni?" Inzovu ziti: "Twabonye imbogo zihunga umuriro zivuga ko ishyamba ryahiye, tubona ko natwe ntaho dusigaye, duhera ko tuzikurikira." Intare ibaza impyisi iti: "Ni igiki cyabateye ubwoba?" Impyisi ziti: "Twabonye ingeragere ziruka zihunga, dukeka ko ishyamba ryahiye, natwe turiruka." Ubwo zungamo zivuga cyane ziti: "Kandi nyagasani, ntuyobewe ko nawe ko iyo ishyamba rihiye tugomba guhunga?" Intare ibaza ingeragere iti: "Mwirukanwe n'iki?" Ingeragere ziti: "Twabonye inkwavu ziruka, tubona ko hari ikiziteye, natwe turahunga." Irashyiriza kugera ku nkwavu, irazibaza iti: "Ni iki cyabateye guhunga, mugatera imvururu mu zindi nyamaswa, ishyamba mukaritera hejuru?" None mukaba mwambujije gusinzira." Rwa rukwavu nyirabayazana rusubiza intare ruti: "Umva nyagasani, icyabiteye: nari nihundagariye mu gicucu munsi y'igiti cy'ipapayi, ntangiye guhondobera, numva ikintu kinini rwose kimeze nk'ibuye kinyikubise iruhande. Ubwo mpera ko ndabaduka, ngenda niruka mpunga mwene muntu. Uko niruka nihuta, bigeze aho nza gutekereza ko ryaba ari ipapayi ryahubutse mu giti rikagwa iruhande. Nuko nkomeza kwirukanka kuko nta cyemezo nari mfite. Ngo ngere ahitaruye, nkebuka inyuma gatoya, nsanga inyamaswa zose zo mu ishyamba ziruka zinkurikiye. Nkuka umutima cyane, nibwo nkuyemo nkomeza guhunga." Intare imaze kumva, isanga nta buryarya nta n'ifuti, ahubwo ari ubucucu inyamaswa ziyokamiwe iyo ziva zikagera. Bigeze aho ibitwenge birayitwara, maze itembagara aho ngaho. Nuko izindi nyamaswa uko zari zateraniye aho zose zikorwa n'isoni, zisubira imwe iwayo, indi iwayo.